Yes, nkuko mubibonye murabona ko turi kuri stade ya Gicumbi, ni stade yubatse n'ubundi mu karere ka Gicumbi. Nari kumwe na mugenzi wanjye Eliel waramutse nanone. Yego meze neza. Amakuru ni meza rwose, ndabona hano kuri stade ya Gicumbi hameze neza. Yego. Ya Eliel, kiwenda icyatumye tuzindukira kuri stade ya Gicumbi ni ibintu buri wese yakwibaza. Ku munsi w'ejo hagiye amakuru avuga ko ikipe ya Gicumbi izakira imikino yayo hanze y'akarere ka Gicumbi. Mu by'ukuri abafana bari barishyizemo ko ekipe igarutse mu rugo. Yego. Kugaruka mu rugo byari bisobanuye ko n'ubundi bagiye ya mafaranga batangaga bajya Kigali ubu noneho bagiye kuruhuka. Ariko ngira ngo dukurikije aho ibikorwa byo kubaka stade bigeze, dukurikije uko bimeze naho bigeze magingo ngaya, haracyarimo ibitaka, harimo ibiki. Yego. Mu by'ukuri koko ntiwemeranye n'abavuga ko iki kibuga kitazakinirwaho? Ugendeye kuri ya baruwa dufite turaza no kugarukaho mu kanya, urabona ko ikibuga kuntu kimeze. Yego nibyo, urabona hejuru barubatse, urabona aho abafana bicara harubatse, urabona ka tribune karubatse, ariko nujya kuri pitch mu kibuga nyine aho bagakwiye kuba bakinira umupira harimo ibitaka, ibinogo, iki. Urabona ko biragoranye. Ukwezi kumwe sintekereza ko wenda birashoboka, ariko biragoye cyane ku buryo mpamya ko rwose Abanyagicumbi bakwiye kwihanagura. Niyo byakunda ndabona byashoboka nko mu mikino ya phase retour. Aho rwose ugendeye kuntu ndi kubibona, ukuntu ndi kureba iki kibuga, uburyo harunzemo ibitaka, uburyo iki, ubona ko rwose abafana ba Gicumbi rwose imikino yabo kuyakirira hano kuri iyi stade ya Gicumbi byaba bigoye rwose. Ya wenda twabanza kwibutsa abantu ko impamvu iki kibuga kitarangiye cyangwa se imirimo itakomeje byatewe n'ikibazo cy'imvura cyabaye. Imvura yaguye ari nyinshi, abari baje gukora stade ibikorwa barabihagarika cyangwa se imirimo barayisubika. Yego. Bo baranahari, mu by'ukuri barahari, ariko bari basinye kontra y'amezi 4 kuba barangije gutanga stade. Kuva batangiye gukora numva amezi 2 arashize. Amezi 2 arashize, ubwo twavuga ko abahasiga amezi 2. Mu mezi 2 mu by'ukuri Eliel dukurikije n'uburyo tapi hari ibindi bibanza gukorwa hasi, bakazashyira umuzenguruko bakagera gute. Noneho tuhite tunabihuza niba ro dufite imbere yacu tugiye gusomera abantu yaturutse muri Ferwafa ivuga uburyo ekipe mu cyiciro cya mbere agomba gutangira imyiteguro hakiri kare. N'icya kabiri n'icya gatatu byose no mu bagore. Urabona ko ari ibintu bigoye cyane. Biragoye byo pe. Tureke kubeshya ni ibintu. Ariko nanone wenda akarere n'abafatanyabikorwa bandi sinzi niba wenda muri uku kwezi gusigaye, kuko nkurikije ibaro urabona ko harimo nk'ukwezi cyangwa se ukwezi n'igice bari kwitegura, kuko nibwo bazemeza ibibuga bizakinirwa. Sinzi niba bafatirana igihebeba, kwa kundi bavuga ngo no gufatirana igihebeba, wenda bakaba hari icyo bakora, wenda tukareba ko Gicumbi yakinira, ariko biragoye pe. Biragoye kuko nkurikije wenda nibyo naganira na meya ku munsi w'ejo. Yego. Namubajije ku biri gahunda y'istade, tuvuga ko turaba abantu bakoraga bakaba barahagaze aho byagenze gute, akazuba subuhara urwitwaza izuba nire harimo kabyaramwe. Meravuga ati rero aba bantu bari barasinye amasezerano y'amezi agera muri 4, ntabwo bice, ntabwo twice, turikomeje gukora ubuvugizi. Binashoboka dushobora kuzabongera indi manda cyangwa se tukabyita mandara, andi masezerano byibuze akaba yava ku mezi 4 akaba yava 6 ngahe. Mu by'ukuri byumvikane ko igihe hari cyo maze kubona ko cyangwa icy'ingenzi gihari, mbona ko iyi tapi nubwo bavuga ngo tapi iri naha, iyi tapi ntabwo ari yakaje. Nanjye mbona ko tapi taje, kuko tapi baye yaraje ntabwo byananirana kuba n'aya mezi bayakoresha kugira ngo iyi kipe yakirira imikino yayo Igicumbi. Abanyagicumbi bamenye ko tapi taraza, kuko urumva meya niba avuga ngo turakomeza dukora ubuvugizi, dukomeje gukora ubuvugizi se tapi yaraje, ubwo bwaba ari ubuvugizi nyabakisi, bwaba ubuvugizi bwa gute rwose. Urumva nyine harimo akantu ko kutabyerura neza, ariko tapi yo ureba ko ni nayo ikenewe cyane, kuko wabonye ko ibitaka bari barimo barasiza, ubona ko hari ukuntu imirimo bari bayitangiye. Ariko niba se tapi idahari ubundi baba bari gukora iki? Urumva kwanza hariya kuhasiza ntabwo byatwara iminsi 2-3, ntabwo yarenga rwose. Nyuma y'iminsi 2-3 isakurikira iki? So gutsindagira aho bagashyira, erega n'ukwezi yabirangiye, tapi ihari. Ariko icyo kibazo nyine tapi se irahari. Nicyo kibazo tugomba kubaza, iyo tapi irahari ese niba idahari koko mu by'ukuri Abanyagicumbi kuba bazasubira i Kigali babyakiye bati?
iyi nkuru koko mu by'ukuri urumva iyi nkuru ibashimishije. oya ntabwo yabashimisha iyi nkuru yashimisha abanyagicumbi nare nakira amatelefone menshi abantu bambwira ati koko pe Alpha marabidukoze wagira ngo natwe turi mu batumye imirimo yo kubaka stade idindira. hari uruhare twabigizemo. nta ruhare rwose. ati ze koko tibigenze gute ati ko bari barabidusezeranyije ko ikipe izakinira hano mu rugo none ubu bizagenda gute ntawe nyumvire. ubu rero amakuru ahari ariko harimo n'uburangare. harimo uburangare kuko bari babizi neza kandi Gicumbi yarazamutse barabizi ko yari yazamutse si no kuvuga ngo yarazamutse n'icyiciro cya kabiri baravugaga bati ikipe izagikinire byibura kuri stade yabo. rero urumva ibyo kuvuga ngo imvura yaraguye ngiki yego turabyemera Gicumbi haba imvura n'iki ariko nanone ntabwo ikipe yagakwiye kuba igiye kongera gukinira imikino yayo i Kigali kandi akarere n'abafatanyabikorwa bari babizi neza ko ikipe igomba kuzamuka igakinira n'imikino yayo ku cyiciro cya mbere ku kibuga cya Gicumbi. Propose ndimo gutanga n'ingiye rero kwenda tubugera abantu amatariki uko ateye. Nge ndimo gutanga propose ivuga ngo Gicumbi ntiyatanga stade ebyiri. Iyihe igatanga Kigali pere nkuko n'ubundi byarangireho izajya yakira imikino yayo kuko barimo gushaka amafaranga yo kugira ngo bakodeshe. noneho bagatanga ni stade ya Gicumbi. mbese kwa kundi uvuga ngo ariko ibyo nabyo bikaba bari kuyikora none se ubu barabikora kandi situvuyeyo ubonye hari umuntu uriyo. oya nta muntu uriyo. none se ubwo uri kumva nyine ibyo bakabikoze stade iri gukorwa n'ubu tubona ibikorwa biri gukorwa aho ngaho ho wenda birumvikana. none nta kintu kiri gukorwa bose barasinziye. amaherezo araba yahe mwabuganira ubwo ni ugukinira i Kigali nyine nibongere bakwita inkweto abafana se bakazemera gusubirayo badasubirayo n'ahandi nyine ubwo ya kipe bagiye kongera bayijugunye irabiyande noneho narabikubwiye Alpha murambivuga ngo Gicumbi nitareba neza azaba ari umukandida mwiza wo kumanuka kandi birero bikubitira rega hari n'igihe bino bintu twita kandanda Alpha byo muri football yacu rero igihe umuntu ari imbere y'abafana ba Gicumbi yaje nko kuri stade ngiyi niyo yabarire yavuga ati none abafana ba Gicumbi bamitana ariko ubwo hano ku kibuga cya Gicumbi nga kuri stade ya Gicumbi yego aha twari turi mu kanya ubwo waruzi neza ko yahakiriye aba bahungu ngo ni ba Dadiri abo ba Jafari abo banyagicumbi n'abandi bashobora kuzazamo. uzi ko hari mu nyengero za stade nta hakurya za Mukamuriza epfo za Nyande hano mu mugizi ko ntawajya asigara bose bajya kuri stade. ukeka se ko abanyagicumbi babuze inote y'igihumbi yo kwishyura. oya Gicumbi yari igibonye andi mahirwe kwakira Reyo kwakira Peri urumva ko akarere ka Gicumbi nako nyine wenda nubwo ntabwo ngiye navuga ngo kabikoze neza nako kagiye biguru ntege kuko kabigiyemo gake rwose kuko stade yagagombye kuba imeze neza yubatse. reba abanyagicumbi rero mwumve ko matariki turafite aha ngaha mu by'ukuri ku itariki 2 z'ukwezi kwa gatandatu bwurumvikana mu byumweru bishize aha ngaha ama equipe bayasabye kugira gutanga ibibuga zakoresha. yego icyo racyemera ku itariki 3 z'ukwezi kwa gatandatu amakipe yagomba gutangira kohereza ibibuga kuri link cyangwa se link ya Ferwafa. yego kuri email ya Ferwafa. yego ahandi gatatu n'icyerekezo ni tariki 27 ku itariki 27 ni itariki ya nyuma yo gutanga amazina y'ibibuga. itariki ya nyuma yo gutanga amazina y'ibibuga yego tariki 27 z'ukwezi kwa gatandatu uyu munsi tariki 11 turi tariki 11 ubwo iki bivuze ko ku itariki 27 ikipe izaba itaratanga ikibuga ishatse no gukina yabiri cyane ishobora no kudakinwa cyane ntabwo bintu yahano. ubwo rese mu by'ukuri mwuka hanyuma tariki enye nako icya kane gusura ibibuga ku itariki 7 z'ukwa karindwi kugeza kuri 23 z'ukwa karindwi. aho ukumva bya bintu nakubwiraga ko bishoboka urumva ngo ukwezi guhera kuri 27 guhera kuri 27 kugeza ku itariki 23 z'ukwa karindwi Gicumbi bazanya abakozi bakayirwamo bakazajya bakora amanwa nijoro. iki kibuga cyabura gute kuba cyabonetse kuri itariki 24 itariki 24 bya bindi wavugaga ya proposal yawe yo kuba batanga ibibuga bibiri bagatanga Kigali pere bagatanga na Gicumbi noneho bagahita bazanamo abantu bagakora bamara kuba bari gukora bakazaza kuri 23 gusura. aha ngaha nge nakwemera nkashya miliyoni 5 cyangwa se pere ikodeshwa miliyoni 5 niba ari 10 simbizi nakwemera ya fazere nkayaheba aya fazere nkayashora kuri pere ariko nteganya ko iyi stade nayo nigira gute nikinwa tuzayegaruza aha ngaha.
biragoye biragoye ariko nanone birashoboka. miliyoni 5 se ubwo niba Fazer ushobora kwitanga nka miliyoni 5 cyangwa se umwaka wose ugatanga miliyoni 5, kuki utayatanga kuri impamvu ndimo kuvuga ko yatanga kuri Pele, wayatanga mu gihe bano bantu barimo gukora amanywa nijoro Yego. kugira ngo nimara kuzura ibyo gusembera tubivemo, Yego. kongera tugaruka ku kibuga Yego. cyacu tuvuga ati Kuko- amafaranga ni mujyana amafaranga yanyu, nimujyana amafaranga yanyu twisubira iwacu kuri gakondo. yego. icyo kintu ndimo kucyumva. ariko nyine ibyo byose byashoboka. Gicumbi stade yaho bari kuyubaka. Ibiro nanone Riyeri tubihuza na ya nteko rusange, tuba tuvuga ibise biraganirirwa hehe ubundi ibitekerezo. noneho tariki 28 z'ukwa karindwi Yego. nibwo Ferwafa izatangaza urutonde rw'ibibuga byemewe. Stade yaba yuzuye ahangaha ku itariki 28 z'ukwa karindwi. Eh. Stade yaba yaruzuye Ese akarere ka Gicumbi kuko n'ubundi shampiyona itagize bitaratangira. abafatanyabikorwa nk'abantu ko tubivuga buri munsi ko nyakubahwa perezida Paul Kagame umukuru w'igihugu ari byo yirwa ashishikariza abantu ngo abantu bareke kujya bashyira ibintu mu ngiro. ubu koko Gicumbi yongera ijya gusembera koko arofa koko tuvugisha ukuri uyu si umugayo. ni ibintu bigayitse, ni umugayo. no ku karere ka Gicumbi babyumve, n'abadukurikiye ku muyoboro wacu wa YouTube channel Radio Ishingiro Sport rwose mu byumve, uyu ni umugayo ku karere ka Gicumbi. kuko njye ntabwo numva keretse bambwiye ngo itapi ntiziraboneka. Ese tapi zo n'indu zitanga Ferwafa niyi zitanga. ubwo ibyo byashoboka wenda birumvikana muri Ferwafa ariko twahamagara, ariko na Ferwafa twahamagarayo tukamubaza niba ubishinzwe. Yego, tukamubaza ikirimo kubura. Rese abanyagicumbi rega iyi nkuru ntabwo iri bubagwe neza, n'ubundi byarangiye. Ntuhize niba stade itarimo gukorwa, izuba twari turindiriye izuba pe. Gicumbi izuba riravuye, isubiye ko kayo ngo iminsi 3 ngo isubiye ko kayo pe. noneho mu cyiciro cya mbere iri kwakira isembera. Erega buriya abantu batazajya bakeresa ibintu utagira ngo ikintu kimanuye Muhazi United ni ukujya ingoma, ni ukujya ingoma rufa, abantu babyiteho. Ikintu kimanuye Muhazi ni ukujya gukinira imikino yabo ingoma. Kuri Twitter yabo ekipe baravuze ngo turagiye ariko ntidutindayo. Abandi baravuga ati n'ubundi iyo mugumamo mu cyiciro cya kabiri timuzagomemo. N'ubundi ntabwo twigeze tubabona nimwigeze mukinira iwacu. None se sibyo twumva ngo ni muri za Muhazi se ubunini yahe. Ati ikipe yari Rwamagana City. Kubera ari akarere ka rega na Gicumbi niho biri gushyira byoto, niho biri gushya byototera Gicumbi. Ahubwo Gicumbi no nikomeza gukinira i Kigali bazayihindurira izina. Bayite wenda nka Kigali FC. Bayite Kigali FC cyangwa bayite Kigali City. Cyangwa Kigali City ifatanye na za AS Kigali bakombine babyita izina rimwe. Kuko magingana umuturage w'akarere ka Gicumbi nta kirimo kuyungukira. None se iri kumufasha iki? Ntacyo. Abaturage b'akarere ka Gicumbi ni ngaho nta kipe bafite. Ahubwo ayo mafaranga yaba asohoka mu karere yagakwiye kuba akora ibindi rwose. Kuko ikipe nibidakinira iwayo niba mutayibona, uwo mufana wa Nyande nayizi, umufana wa Byumba umwe nawe tayari wabonye agatike niwe ujya kuyireba nawe, kandi ubwo nta mukene wemerewe kureba Gicumbi. Nta mukene wemerewe kureba Gicumbi. Ndabeshya se. None se ubwiye iyo kipe mari iki cy'akarere abaturage bari kungukira hehe? Kubyibura bavugaga ngo niba igiye kwakirira hano imikino kuri stade ya Gicumbi, inyungu ya mbere nuko babantu tuzabakira bagakosoma ibyacu, natwe tukaboneraho nako gafaranga kakinjira, ikindi tukajya kureba amakipe akomeye tuyegereye tutagiye gusembera. Aba bantu meya nabahati igitutu, nabashyireho igitutu ahamagara. Oya nubwo ari meya gusa n'intara y'amajyaruguru rwose ibi bintu bakwiye kubihagurukira bakabwira bano bago barimo kuyikora, bakabashyiraho igitutu byibuze ku itariki 20 na zingahe. Twamenye ko ari igihe bazatangira ibibuga finale 28 nibwo bazatangaza urutonde, ariko kuri 23 nibwo bazasoza kubisura. Ibyo bikaba byarangiye byavuye mu nzira. Ubu ko ukwezi ntabwo ubu se iriya bingaro abantu bari kubona uri kumva. Aha ngaha abafana bicara bari kubona bahubatse amezi angahe?
icyo kibazo se oya reba ariko ukuntu biriya bikorwa by'inyuma babyubatse mu gihe kitarenza ukwezi amezi abiri yego ukuntu babyirukanyije kuko bikabirarangira kandi ari uguhera hasi kuri fondasiyo fondasiyo. haswe kuza Ziriya esikariye ugatsindagira baterekamo ukagira bagira gute none kumbwira ngo kurambikamo tapi ngo bitwaye igihe kiretse niba ari ikibazo cy'uko tapi yaba idahari ubu nicyo kibazo ndimo kwibaza ni tapi idahari ariko se bwo tapi yaba idahari baba baratangiye imirimo tapi idahari bari gufinda ibiki kari icyo kibazo kirimo abanyarwanda dukwiye no kuzajya tumenya ibintu idahari bafindaga ibiki bubakaga ibicyo baba babereye iyo babireka bakazabyubaka ibintu byaje kugira ngo abanyagicumbi bakomeze baba bari urajya kubaka inzu nta mabati ufite nta n'ikibanza ufite izi ibyo bibaho ntabwo bibaho rwose niba ubu uri gufinda ibiki ntabwo byari ngombwa ko bazana izo mashini bari kuvuga ngo dutegereje ko tapi izaza mu kwezi kwa munani tukaba tubizi neza ibyo bintu byo kwirwa babeshya abantu ikibuga ngo ishampiyona zajya gutangira cyabonetse none amagambo atangiye guhinduka atangiye guhinduka batangiye kwisubiranamo ubuse tuzajya tuza kuri mikoro duhore tubeshya abaturage si nk'ibyo byose se twagiyeyo bwa mbere ntiwagiyeyo barimo baravuga ati rwose mu kwezi kwa gatandatu ntiwambeshya hariya ndahatuye buri munsi niryarenga ntahanyuze ndeba izuba rigitangira kuva nikojejeyo cyokora usanga imashini yarayije irangije bukeye imvura iragwa cyokora icyo gihe imvura dutenguheragwa irongera agenda basubirayo ariko se na n'ubu heriye kadusoreza ahangaha reka dusoreze aha babonye stade yabigezeho ibikorwa birimo gukora ariko mu by'ukuri nta kirimo gukorwa nta kiri gukorwa rwose Gicumbi ubwo muzongera mwakirira imikino yanyu kuri Pele Stadium mu mujyi wa Kigali sawa ubwo nibakweta ibirenge nyine yari arufa na Eliye sawa